Papa ijoro ryiwe papa ndamufatira imyanzuro itese furingana nase abarimo gushakisha ibereho y'ubuzima bwacu ibereho n'ibyo bayagiyemo nta bindi papa niruka ryarira niruka afata bibiliya kwa asa jeyi rwa mu masengesho kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru nta gukora simubona ntaki se ari kintu bigeze ubura byishye hoye ngine ngiye nuko ndi tere byishimo fierté ariko ubundi naho ubundi asimubona hoye humura ndaza kumubwira ko umukeneye wa mugani buriya birashoboka ko umwana igihe atabonye umubyeyi agira ikibazo ariko ndaza kumubwira aya papa ndamukeneye urumva mfite umushinga wo gukora indirimbo mu minsi igiye kuza ndamugezaho umushinga ngiye wanjye ndahisura njye muzayisohorane oya buriya yananera n'inkunga jambo yanaza no mu mashusho nawe ngiye ndashaka kuzabateza imbere ubu urashaka kudushyira mu mashusho neza cyane ndabateza imbere ta none se ubu mbahaye n'umbwire nanjye nzaba ndimo mbona utese nanjye nzaba ndimo usibye no kuba urimo Waste. Mugani wa musobanuzi waste sana. Haje? Nubitegura. Musaza. Uzamushyiramo ko. Kibazo nuko ntamubona. Reka ndaza kumukubwirira. Nacyo. Buriya. Ako buriya. Ibi agiritse kumubwira. Nibi ngibi kugira ngo bigereho. Ibi byose ubona kuba urimo uhimbiza indirimbo n'amasengesho ya papa ni Yesu ugenda ubikora akabona se turya dute wabura yabura ariko ukuntu turya simbizi aho nk'ubu ngubu nka producer abanyandikiye ndabona umaze kugera mu rwego rukomeye ubwo umaze kumenyana nabo ba harya ngo ni aba producer naba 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 na
na se na shobora yo indirimbo eh ahubwo icyo yumbira uti nabantu bakora indirimbo naha yo mazina y'ibizungu yo sinashobora kuyasobanura cyo nuzajyana mu nzashobora iki ko numva nayo mazina ayashobora nzagwenza asobora nzashobora kera ah nzajya mu mashusho nta kibazo ndiye mu mashusho gusanga ngaragara mu mashusho ngiye ni mu ndarimbo nzajya mbigenza gute uzajya wicara nka gutya wicaye urabona yige gukina filimi kandi nta kuzindi bya filimi nawe amuntu shashe ibintu bya filimi si wowe ngo ni ibiki byo gukina filimi baraturwanya ngo niko duteye imbere igifaranga ku bwinshi nabagaye bitoro ku bwinshi nka Dawidi ku rugamba ko niko nza mu gisagara Dawidi uramuzi shashe nawe rega Semu nizabia kani kana njia? Semu hicho huu nimehungua. Baada pata. Tuli matu gani? Ravari makumbiri bina huari mashaka kujira huna mashaka. Ziko ajirango numusole numukoka vari kuteleta. Aya muri ya mama. Semu amuri muvichi. Mama abu rakose kus. Na wazaga mama hano usiga yu. Hano usiga yu. Uwondo baje. Hakuna uhumu la sechish. No pastor impanda mugiye kujya mumvaza naho niri. Yes kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru cy'umwe. Umuntu agiye. Ntacyo sigaruganira n'uwo muhungu wawe. Mujya buretse kugira. Oya buretse gato. Turagukeneye papa. Murakeneye? Eh. Hari umushinga nshaka kukugeza ariko ari n'ibindi nifuza kukugeza. Umushinga? Eh. Ndakandiza ndagatere. Ufite umushinga ukomeye cyane. Aho ndi mama. Ubu nibwo mufashe. Yewe. Rekaze nawe bimugezeho ndumuntu ushoboye kuri kubwirira njyewe sinashobora no kuvuga ibyo bintu byawe ngo wumve ushaka kugera ngaho usobanura ushaka gukora wanise Jesu witiye yese nakwise Jesu nge ntabwo nakwise Jesu nakwise byishimo c'est moi byishimo Neso tugotuntu wazanye kandi wa mwana. Urabona ni ibintu by'ubunyamugenge bwe ntimwabimenya. Ugiye kwigira nka ba bahungu njyamo nabanaganitse amapanta badashaka gukora. Ibintu byo gutera pocket urawizi navukiye mu gikristo na nagiye kuri Sunday school ariko uyu mwana twamutoje igikristo ntabwo yamanuka ntabwo byabindi mbona basigaye bambaye. Kazabikora rwose. Ntabwo yabitinyuka. Gishi uzakora ibindi ukora ibindi ariko ibi bintu byo kwambara ipantaro ndeba bagenda basa nkaba Aya, nago nabikora. Ariko ngaho rero umushinga ukomeye. Ugirutu ukomeye. Ukomeye. Ugirutu ukomeye. Aya, byosubirisha umuntu umusaza. Ariko nawe. Ntacyo mbwira. Ahubwo yovuga gutyo. Ngiye ndashaka kuba umuntu w'umusitari. Umusitari. Nako umuhanzi si bimwe navugaga aho ya umuhanzi eh umuhanzi eh umuhanzi nkazajya nsohora indirimbo nje ndashaka kubakura ku rwego rumwe nkajyana ku rundi rwego akabara wo hadukuza ariko se nibyo se bo bavuganaga na Marcel n'uyu mama ariko mpanda ibyo mbonye none kandi niyo mpamvu nakubuze nta kibazo bako wamere kugera ku cyumwe rusinga ubone ubundi eh nta kibazo reba nkundi mo ndamwaka amafaranga yo guhaha ahimara nakubwira gase Mara shaka kumbira ko nta yafite. Amafaranga kwa kabira amafaranga kwa gatatu amafaranga ntabwo mwashobora gukura amaboko mu mfuka mugakora. Turakora. Eh? Turakora. Wone ni mubye mubva kamugira gukora kuva kuwa kugera ku cyumweru wowe uburi cyangwa mujye gukora nakandi kuva kwa mbere wagiye gusenga oya kwa kabiri wagiye hehe kwa gatatu ikanyari kwa gatatu kizabo oya muri bishukubyinyoni batorera mu kanwa ku buryo ngiye amafaranga utanga hari ubwo ngiye nyarya ngiye nyine sinyahisha tukayasangira oya reka ngubwe mari narinde mandabaza mu bindi mukwiye kugabanya kumva ko ari ibigomba gukemura ibibazo byose byo muri uru Soye papa dufite, soye papa dufite. Mese ni tusabaza tubibaze. Umugabo mu rugaba ashinzwe iki? Umva, maze ndakwiyamye. Igisobanuro cy'umugabo ni ndakwiyamye wiyunteza abantu.
Marisel, Aha, tu l'as dit.